umujyi wa San Fransisco ni umwe mu mijyi ihenze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni umujyi utuwe n'abaturage babarirwa muri miliyoni imwe, ukaba ugizwe ahanini n'imisozi. Ni umujyi uturiye inyanja ya Pasifika kandi ukagira umwihariko, kuko bisobanurwa n'ukuriye Abanyarwanda bo muri Leta ya California uherereyemo Yehoyada Mbangukira. San Francisco rero ni umujyi ufite history ndende. So hakaba ari ahantu hajemo abantu bavuye Buraya kera batura hano. San Francisco is a kuba ariho kimvuze Silicon Valley, ni nka capital ya Silicon Valley. Silicon Valley niho za technology zose zitangirira mbere yuko zijya mu bindi bihugu. Ku kazuba ka kibera inka utatandukanye n'agakunze kugaragara mu Rwanda niko byifashe muri San Francisco. Abantu baranyuranamo n'ibinyabiziga, ariko ku rundi ruhande haragaragara urugwiro kuri bamwe mu bari muri uyu mujyi. Usanga bamwe bahoberana, abandi bakorani hamwe baganira. Abo ni Abanyarwanda bo mu mahanga by'umwihariko muri Amerika ya ruguru bahuye na bagenzi babo baturutse mu Rwanda baje muri gahunda ya Rwanda Day. Kubavuye mu Rwanda ngo hari impamvu ikomeye ituma bagenda amasaha arenga 15 mu ndege kandi bakishyura itike n'ibindi byinshi kugira ngo bitabiriye gahunda. Mu by'ukuri kuza ahangaha inishyura itike yanjye barumva binteye ishema. Okay, iyo duhuye n'abantu mu mahanga tubabwira u Rwanda uko rumeze, tukabereka opportunities zihari, ariko natwe noneho tugashobora kumenya ibikorwa hano mu mahanga, twashora imari ahangaha tukazagaruka tukazishora mu gihugu wacu. Nk'igihe waziye nicyo habu nk'ubu namaze kubonana n'abashoramari batandukanye mu bijyanye n'inganda. Ubu hari abashoramari namaze kubona tugomba gufatikanya tugakora uruganda hariya mu Rwanda ruzaba ari icyitegererezo mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Abanyarwanda cyangwa b'Abanyamerika? Abashoramari b'Abanyamerika bagera kuri 5 bari tayari gushora miliyoni 2 z'amadolari. Ku Banyarwanda batuye muri Amerika n'abo mu mahanga muri rusange, ngo Rwanda Day ni igikorwa kirushaho kubashimangiramo isano bafitanye n'igihugu cyabo, by'umwihariko ngo kikaba umurinzi ku bakiri bato. Ngiye ku giti cyanjye ndabyishimiye guhura n'abandi Banyarwanda bavuye hirya no hino, ari hano muri Amerika, ari muri Canada, ndetse namwe muvuye i Rwanda, bikaduhuza tukibutsa umuco wacu, tukibukana, biradushimishije cyane. Rwanda Day ifasha Abanyarwanda kugira ngo Rwanda ruze hano, ariko cyane cyane kugira ngo abatwakiriye hano bene gihugu bamenye u Rwanda, bamenye n'agaciro u Rwanda rufite mu isi. Aho icyo bifashamo ni uko turabasha guhura turi Abanyarwanda benshi, harimo abamaze imyaka myinshi mu mahanga, hari n'abandi bari mu Rwanda, so iyo turi hamwe tungurana ibitekerezo tukamenya n'aho u Rwanda rugeze. Cyane nk'iyo umuntu amaze igihe hanze, nanjye nkamaze nk'imyaka 26, iyo wumvise rero Abanyarwanda bagiye guhura, uwo munsi ntiwagucika. Ubwira umugore n'abana, mbese familia yawe yose ukayizana nabo bakareba, cyane cyane tubikorera abana, kuko abana benshi bavukiye hanze, ubugira ngo bamenye umuco w'iwacu, bamenye uko u Rwanda rumeze, bamenye aho iwabo baturuka, bamenye mbese igihe bazakenera kuza mu Rwanda nabo bazabe bazi ikinyarwanda, bazi umuco wabo. Rwanda Day ya San Francisco ifite umwihariko wo kwibanda ku muco. Ababisesengura bakavuga ko igikorwa nk'iki cya Rwanda Day ari kimwe mu bishimangira amahitamo y'Abanyarwanda, ariyo ubumwe, imiyoborere ibereye, kandi uruhare buri wese no kureba kure. Muri imwe muri hoteli zikomeye San Francisco muri Leta ya California, mu bantu benshi banyura ahangaha, abenshi biganjemo Abanyarwanda, bamwe baravuga bati wagira ngo u Rwanda rwimukiye ahangaha. Ni muri gahunda ya Rwanda Day yo gushimangira ubunyarwanda no gushimangira ko kubaka igihugu bireba Abanyarwanda nta wundi uzayibakorera. Jean Pierre Kagabo, Televiziyo Rwanda, San Francisco.